Nishimiye kongera guhuza namwe kuri uyu munsi kugira ngo duhugurane kuri iri somo rijyanye na robine izi ngizi zigezweho zikoresha sensor, utega ibiganza wowe ugakaraba gusa. Ngiye kubereka ibintu bishobora kuyangiza, ngiye kukwereka ukuntu ushobora kuyikorera isuku utayinyeganyije. Iyi robine iyo ugiye kuyikoresha utega ibiganza gutya ugakaraba. Hari abantu baza bakayikoresha mu buryo butari bwo. Hari umuntu uza, ni urugero, ugasanga agiye gukanda hano nk'aka ngaka, murabireba ko katereye, ariko ntabwo ugomba kugakora. Nubwo negerezaho urutoki igakora, ntabwo ariko yagenewe gukora. Wowe ugomba kuza ugatega ibiganza ugakaraba, wamara gukaraba ukigendera. Hari abandi baza rero ugasanga bagiye gukanda muri rino jisho ryayo, ni amakosa. Ikindi, no mu gihe uri kuyihanagura, uri kuyikorera isuku, wowe uhanagura ahangaha ku mpande, hanyuma ijisho ukaryihorera, nta kuricokoza. Ni uko nguko bigenda. Ndagushishikariza gukoresha ibintu bigezweho. Izi sink n'izi robine turabigufungira kandi ku mafaranga makeya. Kora subscribe na like na share, ibisangiza abandi kugira ngo uzajye ukurikirana inyigisho zose tunyuza hano kuri iyi channel. Kandi ikindi, uramutse ushaka ku nk'igikoresho, ushobora kuduhamagara kuri iriya nimero iri kuri description, 0784934557. Murakoze cyane. Ni byiza.